Okay again people, uno munsi ngiye kukwereka uko wahamagara ku buntu ukoresheje telefoni yawe. Ubu buryo burizewe kandi burakora neza cyane. Ndabizi muri telefoni yawe buri wese afitemo emergency. Muri telefoni yawe ya smartphone ushobora guhamagara abantu mu bikorwa by'ubutabazi nka kuriya uhamagara polisi, uhamagara polisi y'u Rwanda cyangwa ambulansi cyangwa ugahamagara RIB. Mbese ibikorwa nomero zose z'ubutabazi ukaba wazihamagaza telefoni yawe. Rero njyewe ngiye kukwereka uburyo wahamagara nomero y'umuntu, umuntu musanzwe mukorana ukoresheje telefoni yawe. Mbese ubu buryo burakora ijana ku ijana. Ndagira ngo ugume hano kuri X Media ubanze ukore subscribe kandi urayikinge iyi video. Tanga igitekerezo cyawe muri comment turagusubiza, ubundi reka dukomeze. Njyewe ngiye kukwereka uburyo ukoresha uhamagara emergency, uhamagara umuntu usanzwe bikamera nk'aho uhamagaye emergency, bityo rero ukabahamagara udakoresheje amayinite. Murabizi iyo duhamagaye polisi nta mayinite dukoresha. Rero ngiye kukwereka ukuntu uhamagara ku buntu. Ubu buryo burakora, murabizi Airtel niyo iduha amayinite cyangwa MTN, rero yo ntago ishobora kubimenya kuko ubu buryo ni nk'ubuhaka muri make. Rero ngiye kukwereka uko wabikoresha telefoni yawe. Mbere na mbere reka tubanze tunyarukire muri settings. Aha muri setting harimo setting, wowe banza uza ahangaha kuri safety and emergency. Ahangaha hari igihe ushobora no kuba rero iyi porogaramu utabasha guhita uyibona muri telefoni yawe, rero waza ukanayisacingamo ushobora kuyigeraho. Safety and emergency urabona ukuntu hameze. Rero urahita ujya ahangaha kuri COC, emergency COC. Ahangaha uraza ukandeho, ugikandaho urabona yuko hari hano hasi hari nomero ya emergency 112 niyo nkoresha mpamagara. Ushobora rero gushyiramo nomero y'umuntu uzajya uhamagarisha uwo muntu, ukazajya umuhamagara ku buntu. Ushyizemo nomero wenda y'umuntu mugenzi wawe, wenda nomero nyine isanzwe, wenda 0722 ushobora kuyihamagara ku buntu kuko ahangaha ushyiramo nomero yose wumva yazajya yihutira kugira ngo ube wayihamagara nurangiza ugasaba ubufasha. Urabona yuko nshyizemo nomero yanjye igiyemo, nayisiba nkashyiramo imwe yose nshaka. Rero ushobora guhamagara ku buntu ukoresheje ubu buryo. Rero ndagira ngo nkwereke n'ubundi uko washyiramo nomero. Hano uba uri gushyiramo nomero imwe yonyine ukazajya uyihamagara ku buntu. Noneho ngiye kukwereka, ariko mbere na mbere ugomba kubanza ukareba niba kano kantu gafunguye. Akangaka ngo use emergency source, buno karafunze, uku kaba gafunguye. Rero reka nze nkwereke ukuntu noneho washyiramo nomero na 20 na 50, nomero zose ushaka ukaba wazishyiramo. Uragaruka hano muri setting, rero uze n'ubundi hano kuri safety na emergency, kanda hano kuri emergency information. Hano rero uhita uza, urabona njyewe izi ngizi ni nimero z'abantu nagiye nemezamo nzajya mpamagara ku buntu. Hari iyi ngiyi, zose ni nomero nashyizemo mpamagara ku buntu. Dore ahangaha wenda reka mbanze nzikuremo zose zimaremo, nkwereke uburyo wagenda uzishyiramo ukanazihamagara ku buntu nta mayinite bigutwaye. Uraza rero hano muri emergency information ugahita wizira ahangaha kuri add contact, kuri aka kamenyetso ko guteranya. Ahangaha emergency contacts, urabona ni nomero z'ubutabazi wakoresha. Dore hano haranditse emergency contact. Nomero yose washyiramo hano wemererwa kuyikoresha. Ahangaha kuri emergency contact niho tugiye gukoresha. Rero reka nkwereke uburyo wakongera mpindura. Ugakanda hano ku kimenyetso cyo guteranya, ugikandaho
bahita bakuzana mu bantu bose ufite muri telefoni yawe. Abantu bose muvugana bari muri telefoni baba bameze gutya. Rero iyo ushaka gushyiramo nomero, wenda reka nshake umuntu wo gushyiramo kugira ngo nzajye muhamagara ku buntu. Urabona nk'aha ngaha uyu nguyu yitwa Kaduhere hano Abuba, mushyizemo. Ubu ngubu nkimushyiramo nzajya nza muhamagare ku buntu, dore wowe aha ngaha wamushyizemo n'ubundi uragaruka hano kuri emergency information waramushyizemo nyine ukamusangamo gutya. Ukiza ukamukandaho hano ugakanda kuri nimero ye bahita bakuzana hano. Rero aha ngaha uhita uza ukamuhamagara ku buntu. Aka kantu ntago mwari mukazi, aka ngaka call, ukaba wamuhamagara hano uramwandikira. Aha ngaha hano ni video, aha ngaho kuri video buno buryo hari n'igihe budakora wenda cyane, ariko uburyo bwihuse cyane ni uku nguku. Ushobora kumuhamagara ku buntu nta mayinite ukoresheje, cyangwa ugakanda hano kuri text ukamwandikira ubutumwa. N'aha ngaha uhakanze waba uhamagaye ukamwandikira ubutumwa. Hano ni uguhamagara video, ariko video ntago, hari igihe bidakunda nyine tu. Video yo ndabizi ibintu bijya bicika, ariko nabyo n'ubu buryo nabwo wabugerageza. Rero kongeramo undi muntu nanone urongera ugakanda add contact, ukoshyiramo indi nomero, ukongera ugakanda contact, ugashyiramo nomero, ugakanda contact. Nomero zose ufite muri telefone yawe ushaka wanazihamagaramo. Dore ubu bano bose nta ndimo ndagenda nongeramo. Ubu buryo rero burakora. Hari n'ubukundi kuntu rero wabukoresha byihuse. Uje ukahakanda hano ku itushi ry'ibumoso hano muri telefone yawe nyine rino ryatsa rizimya, urabona hariho akantu ka emergency niko kabanza, lockdown, kuzimya, gushyiramo urufunguzo, power off, kuyizimya, hano restart, kuyirestartinga, hano screenshot. Rero wowe uhita uza ukikandira aha ngaha kuri emergency. Muri emergency hano ushobora no kuhajya nyine harimo urufunguzo tu, warangiza ukaza hano handitse emergency information, aha ngaha ukaza ukaba wahakanda. Cyakanda barakubwira ngo tap again hagise umutuku. Mu kuhakanda rero dore uko bihita bigenda, bahita bakuzana aha ngaha. Dore akantu gaswitchinze hano kuri information, tuza hano kuri contact. Urabona yuko ba bantu wemejemo baba bakirimo, baba barimo. Rero iyo uje ugakanda hano hejuru kuri kano gakereyo cyangwa agakaramu, turebe ukihakanda, dore bakugaruye kuri ya page twahozeho. Ugakanda add contact, ukaba washyiramo umubare w'abantu ushaka uzajya uhamagara ku buntu. Rero ryoherwa no guhamagara ku buntu. Njyewe nari Ntirenganya Eric Xavier. Niba utari wakora subscribe kuri X Media, rwose ndagusabye yikore, ubundi mu gihe kiri imbere tuzajye tuhatwikira rimwe muntu wanjye. Rero ushobora no kuba wenda ufite igitekerezo cyangwa inyunganizi mu byo dukora, waduhamagara kuri iyi nomero 07 2 95 90 46, ni nayo ubona aho ngaho imbere kuri screen yawe. Rero mugire ibihe byiza, ndagira ngo twikomereze. Ngiye kuzajya na uploadinga video buri munsi, uko wakoresha ikoranabuhanga, uko wagira ibintu byose mwari mwarabuze, ngiye kuzajya mbibaha aha ngaha kuri channel yanjye yitwa X Media. Rero ni wowe ugomba gukora subscribe. Dore nk'aha ngaha ndi gukoresha interinete y'ubuntu, mwabibonye. Iyi ni VPN ndi gukoresha. Rero ndagira ngo nkwereke uburyo nawe wakoresha aka kantu ka interinete y'ubuntu, ku buryo utazongera kugura amamega. Ubu buryo burakora, ku buryo utazajya ugura amamega. Mwabyumvishije, mbese ni interineti y'ubuntu, ariko urabyumva. Reba rero no muri description urasangamo video yindi y'uburyo wahamagara ukoresheje wifi, nayo namaze kuyishyira hanze. Ikindi kandi n'uburyo wakoresha interinete y'ubuntu nabyo biri muri description y'iyi video,
ubundi hakande hashye. Okay guys, murakoze ngaho nimugire ibihe byiza.